Tugiye gukurikira episode ya 10 ku nkuru ya Kendi. Ariko mbere y'uko tuyitangira, reka tubanze tubibutse bimwe mu byabanje muri episode ya 9. Twashoje Kendi yakangutse, mama we ari kwerekeza kwa muganga, naho Shema we yari yabimenyeshejwe ariko yabuze uburyo agera i Kigali. Yalla, birababaje disi. Shema aho ari byamucanze, aribaza aho akura tike, arakubita hirya no hino, yabaye nk'umusazi, ariko byamuyobeye pe. Mwa bantu mwe, indwara y'ubukene iragatsindwa, aho ubura tike yo kujya kureba umukunzi biba byakaze. Mu gihe akibaza byinshi, mama we aturuka mu marembo aseka cyane, yishimye, mbese ntiwarora. Ahita amubwira mu byishimo byinshi, Shema mwana wanjye, muhungu nkunda cyane, uzabane neza nka so sha. Dore ya nshuti yakoranaga na so kera atarapfa, itwoherereje amafaranga 150,000. Ndagira ngo nkumenyeshe ko kubana neza ko ari ukwiteganyiriza mwana wanjye. Iriya mfura y'u Rwanda uzi ibyo yambwiye? Oh, ngo nubwo so yagiye, ariko ntiyigeze abana nabi. Ngo ikibazo cyose tuzagira, tuzajye tuhita tumubwira. Imana isubiriza igihe mwana wanjye. Shema akibyumva, ibyishimo biramurenga, arasimbuka yitera hejuru, ahobera mama we n'ibyishimo byinshi, aramugundira. Wow! Shema ahita avuga mu ijwi rituje, ariko Mana urakora koko, uri igitangaza. Ese nzagushima kugeza ryari? Ni gute wamenya akababaro koko kandi mu mutima? Nkunda gusenga, nizera ko unabaho, ariko uyu munsi nibwo mbibonye, nibwo mbonye igitangaza gikomeye. Numvaga byandangiranye, numvaga ndi gushira. Uri igitangaza Mana, nari mfite akababaro kenshi mu mutima. Mama Shema dore ko yakundaga umuhungu we kubi, ahita amureba mu maso. Mwana wa, ufite akababaro ki? Wabaye iki? Ko ufite amaganya menshi? Ni ibiki uri kubwira Imana? Mwana wanjye, iby'agahinda bireke, ubu turi mu munezero. Rero mwana wanjye, umva ukuntu nabiteganyije. Akira aya mafaranga 50,000, ugura imyenda nawe uke mwana wa, dore iyo yari imaze kugusaziraho. Ibi 100,000 ngiye kubibika, ntihazabura ikibazo kivuka tukayikenuza. Dore ibyo kurya tuba tubifite, byaba ibijumba, byaba amateke, ntacyo mba ntahinze. Wenda ikibura nawe urakizi. Shema ahita ashimira mama we, amubwira ikibazo yari afite, amusobanurira ukuntu Imana ikoze igitangaza muri ako kanya. Yo, niko kwita avuga, mama, mama, ngiye kujya i Kigali izi saha nonaha, ngiye kureba Kendi nihebeye. Mama mbabarira ngende. Mama we niko guhita asubiza vuba vuba, ehehe, ntaho wagize isaha mwana wa. Hoya hoya pe, uzajya ejo, uzajya ejo hakeye, ntabwo nakurekura izi saha, sinakihekura. Shema dore ko yumviraga mama we, yaratuje nta kundi, ariko yaryamye ataryamye. Twisubirire ku bitaro aho Kendi ari, abanyeshuri bakubise baruzura. Ikirori cyabaye ikirori. Indabo zuzuye muri room ye. E e e e e, nawe aricaye ari gusoma twa twandiko twose bamwandikiye. Wow, mbese ni ibyishimo gusa. Higira aho ari arashyashyana, arakubita hirya no hino, ibyishimo byamurenze. Jori na Nina bo ntibava iruhande rwa Kendi, mbese ni ibyishimo gusa gusa. Mama we akihagera yahise ahoberana n'umukobwa we, bararira, bararira, bararira koko. Yo, umukobwa na nyina disi. Dogiteri wavuraga Kendi yababwiye ko bazabasezerera ejo. Mama Kendi niko guhita abwira umukobwa we: "Uyu munsi ndakuraza chérie, uyu munsi ndarara hano ku bitaro, ejo ntabwo nshobora kujya ku kazi, umukobwa wanjye agomba gutaha, ngomba kukwitegura, ngomba kugutahana, uramfite mwana wanjye, uramfite Kendi, njye ntabwo uzambura, kandi wihangane ku byabaye kuri papa wawe, nako ntabwo ngomba kongera kurira, narabyisezeranije." Kendi nawe n'amarira menshi: "Mama, winyibutsa papa, yaransezeraga nuko ntabimenye, iyo nza kumenya ko ari ubwa nyuma, mfite byinshi nari kumubwira, ariko ntabwo nabimenye, iyo nza kubimenya mama." Agahinda kari kongeye kabafashe, urupfu ntirumenyerwa. Yo. Amasaha nayo ntabwo yari ahagaze. Abanyeshuri baje gusezera Kendi barataha. Jori we yaje kumusezera, niko kwita amwongorera: "Ese ko mbona utishimye mwana, kandi twakoze ibishoboka byose ngo wishime? Sha ihangane nyine ku byabaye kuri daddy, ariko rero gerageza wishime, ubona yigira ataramaze kwakira nta mama afite mwana, gerageza wiyibagize ibyabaye." Kendi na Jori bararebana bamwenyuramo. Ni nawe yaraje aramusezera bisanzwe. Higira akihagera, dore ko yagiraga amashyengo menshi, yaje yihuta ahita amuhobera, arangije ahita avuga: "Yewe dore Shema Kendi." Kendi ahita ashigukira hejuru: "Shema, Shema wanjye, Shema wanjye ari hehe? Higiro, Higiro, Shema wanjye ari he? Uvuze Shema nkwiyumvira, ari he?" Higiro, Jori ndetse na Nina basekera rimwe. Mama Kendi we byamucanze, izina Shema nibwo bwa mbere aryumvishe mu matwi ye. Abonye ukuntu umwana we ashigutse n'ukuntu atari yavuze kuva kare, bimubera amayobera, niko guhita abaza Higiro: "Higiro, uwo Shema ninde? Uwo Shema Kendi muvuga agashiguka ni muntu ki?" Higiro, dore ko yari inshuti ya Shema, ahita amuvuga ibigwi: "Mama Kendi, Shema ni umusore mwiza cyane, umusore twigana w'umuhanga." Umusore wafashije Kendi gusubira mu masomo ye, umusore wiyubaha ndetse akubaha buri wese. Ibindi Kendi azabikwibwirira mama Kendi. Nibyo mbashije kukubwira. Higiro na Jori na Nina barasezera barataha. Bagiye baseka basubiramo ukuntu baserereje Kendi. Oh. Mama Kendi we yarasigaranye n'umukobwa we, dore ko yari yamusezeranije kumuraza ku bitaro. Iyo umuntu aryamye ntamenya uko bukeye. Mu gitondo kare Kendi yakangutse abona umusore mwiza cyane yicaye imbere ye, abanza kugira ngo ararota. Mu gihe akiri gutekereza ibintu byinshi, yumva ijwi ry'igitangaza atigeze yumva mu buzima bwe. Good morning, beautiful. How was your night? Mine was wonderful with you by my side. And when I open my eyes, see your sweet face, it's a good morning, beautiful day. Yeah. Good morning, beautiful day. Good morning, Kent. How was your night? Mine was wonderful with you by my side. When I open my eyes, see your sweet face. It's a good morning, beautiful day. Good morning, beautiful day. Yewe, yumva ijwi ni irya Shema, ubushagarira buramwuzura, dore ko Shema yagiraga ijwi rya bass riri romantic. Oh my gosh! Kendi ibyo yitaga ibiroto byabaye impamo. Avuza induru nyinshi cyane, ahaguruka ku gitanda, asimbukira Shema, ibyishimo biramurenga. Uwari umurwayi ufite intege nke, oh my gosh! Imbaraga ntumbaze aho yari azikuye. Mama Kendi ashigukira hejuru, ayoberwa ibibaye. Abarinzi bari bari hanze baza biruka baje kureba ibibaye, naho abaganga bo baje biruka nabo bayobewe ibibaye. Induru yari yuzuye mu cyumba, ari amarira gusa. Tekereza Kendi na Shema bongeye guhura nyuma y'amezi menshi agera nko ku 8. Yo, mbega ibyishimo! Kendi we ari kurira gusa, ariko ahamagara Shema. Shema, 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 naragukumbuye Shema. Amezi yose nari ngukumbuye. Ni wowe wari uri mu ntekerezo zanjye. Iki gihe cyose ndyamye, ni wowe gusa niboneraga. Mbwira ko utari inzozi Shema. Mbwira ko uri hano. Mbwira ko ntari kurota. Shema nawe mu ijwi rituje ryuzuye ikinyabupfura. Hoya Kendi, ntabwo uri kurota. Shema wawe ari hano. Shema wakunze ari hano. Shema ugukunda ari hano, ntabwo ari inzozi. Ahubwo genda wicare, uracyananiwe Kendi. Humura ndi hano, turaganira byinshi cyane. Mu gihe bakiri muri ibyo biganiro, Papa Higiro nawe yarahageze, Dore ko yari abanye neza na mama Kendi ndetse n'umuryango wose. Inkuru yari yaraye imugezeho ko Kendi yakangutse. Yarahazindukiye azanye indabo nyinshi. Ntiwabona ibyishimo byari mu nange. Reka kwa muganga tube tuhavuye, twigire mu rugo kwa Kendi, aho Peace ari yashyashyanye, yateguye buri kimwe cyose. Reka sinakubwira. Jori na Nina ndetse na Higiro bazindukiyeyo, dore ko umunsi Kendi yari avuye mu bitaro ari nabwo yari afite isabukuru. Wow, wow! Yari yujuje imyaka 16. Wow! Mbega ibyishimo! Ni ukuri no surprise nanjye ntabwo ndi buyiburemo. Mu gihe Peace ari mu gikoni yereka buri kimwe abakozi, yashyashyanye ategura buri kimwe cyose, shoferi aturuka inyuma ye amufata mu nda, aba aramusomye, niko kwita amukurura amwicaza muri salo. Mwuzaniye impano, hogoza ryatwaye umutima wanjye. Aka gakanzu nkuzaniye, umbabarire ariko wambara kuri surprise ya Kendi, araza kwishima cyane. Wow, ibintu ni hatari. Reka twisubiriraho Kendi ari. Kendi we baramusezereye, niko gutangira gupanga ibintu ngo binjire mu modoka batahe. Shema we yahise asezera ati reka nanjye ngende. Mama Kendi n'urugwiro rwinshi. Shema, nanjye ndashaka kumenya byinshi kuri wowe. Wakwihanganye ukamara iminsi mikeya mu rugo iwacu, ko Kendi atarakira neza kandi umubaye hafi, ko rwose byatuma amera neza mu minsi mike. Ndabigusabye nka mama Kendi. Ese Shema aremera kuguma kwa Kendi? Ni amayobera. Naho se Peace impano bari kumuha, ubwo nta cyihishe inyuma yayo? Nyamara haraboneka surprise nyinshi. Ni n'aha dusoreje inkuru yacu, ntimuzacikwe n'ikurikira. Yari Star of the Week ibagezaho inkuru zitandukanye. Turashimira abakoze subscribe, ndetse tunibutsa abantu batarakora subscribe gukanda kuri ako kabuto k'ibara ry'umutuku kanditseho subscribe, inkuru zacu zikazajya zibageraho mu buryo bworoshye. Ibuka gukanda ku kazogera ndetse uduhe igitekerezo cyawe muri comment. Mwakoze kubana natwe, Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.